Shalom, shalom. Yesu ashimwe cyane, mwaramutse neza, mwaramutse amahoro. Duhaye ikaze mwese mu isengesho ry'umunsi ry'ubuhanuzi muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatanu. Muri kumwe na Prophet Robert, uhaye ikaze mu isengesho ry'umunsi. Nizere ko mumeze neza. Turabegereje rero mwese abahageze online, Imana ibe umugisha abarimo kutwandikira. Mwese muhabwe umugisha n'Imana. Mwibutsa ngo usharinge, urarika abantu batanu, turi ku munsi wa gatanu. Ubikore uraza guhabwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Usharinga kuri status yawe, ushobora gusharinga mu magurupu bayemo bakumva isengesho ry'umunsi. Nubikore uraza guhabwa umugisha n'Imana. Rero urimo kutwandikira uhabwa umugisha n'Imana, mwibutsa niba utarakora subscribe wahakirika cyangwa se abone ukahakana kugira ngo ujye ubana natwe mu bihe byiza by'isengesho ry'umunsi. Reka mwese urumva haye ikaze abanyarwanda n'abanyarwandakazi, abatuye mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika, abatuye ku migabane itandukanye y'i Burayi. Mwese nimuhabwe umugisha n'Imana. Nyemerera gato dufate umwanya muto dusenge, twumve icyo Uwiteka agiye kuvugana natwe kuri uyu munsi mwiza wo kuwa gatanu. Haleluya. Mana mu izina rya Yesu turagushima kuri Imana ifite imbaraga, turagushima kuri Imana yo kwizerwa. Tuzamuye amashimwe ko waturinze mu iri joro, ko bucya amahoro uhabwa icyubahiro. Turasezeye nanone ngo Mwami uyu munsi dore umunsi w'umugisha, iri sengesho ribohore benshi kandi ritubere isengesho ry'umugisha. Gahunda zacu zose Mana uyu munsi zitubere gahunda z'umugisha. Urakoze kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhe umugisha wabikoze. Nizere ko wamaze gusharinga abantu batanu. Uwabikoze Imana niguhe umugisha. Nizere ko wamaze gusharinga kuri status ya uwabikoze Imana iguhe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana nyuma turisengeremo. Turasoma Yesaya ibice 43, turasoma n'umurongo wa 18. Yesaya 43 n'umurongo wa 18. Haravuze ngo ibya kera nimubyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho. Ndore ngiye gukora ikintu gishya. Ubu ko kigiye kwaduka nimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, nembesha imigezi kidaturwa. Tuvuge ngo amen. Kugira ngo dusengere mu iri sengesho, izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Imana ivuganye natwe kuri iki gitondo, iravuze ngo ibya kera mwe kubyibuka. Buriya abantu benshi bakunda gucumura cyangwa se bakunda kwiheba, bakunda kwiganyira, bakunda guta kwizera n'ibyiringiro, ariko Satani ahora abibutsa ibyarangiye kandi akabibutsa amateka atabaye meza. Niyo mpamvu cyangwa ugahora utekereza ibyo watakaje, ibyo wanyazwe, abakubabaje, abagukobereya. Ntugatinde kubyahise, kuko ntabwo umugisha uri inyuma, ahubwo umugisha uri imbere. Wenda ushobora kuhatekereza, kuko iyo uhatekereje haguhesha imbaraga zo kuvuga ngo araho ngomba gusingira. Ari mpamvu Imana yabwiye Abisirayeli ngo nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe. Iyo wibagiwe ntumenya n'aho ujya, ariko iyo wibutse aho wavuye bikongera imbaraga zo guharanira kutazasubira muri bwa buzima bubi wanyuzemo. Izina ry'Uwiteka ntirihabwe icyo. Rero uyu munsi wa none ku wa gatanu, Imana ivuganye nawe ngo ibya kera, haleluya, nimubyibuke. Ntabwo umugisha uri inyuma, umugisha uri imbere. Imana ivuganye nawe ngo ibya kera nimubyibuke. Ibya kera we kubyitaho, byakubabaje, byagukomerekeje, ibyatumye utakwizera cyangwa se ibyakubabaje cyane. No, uyu munsi Uwiteka aravuze ngo ibya kera mwe kubyibuka, kandi nibyashize mwe kubyitaho. Kuko we kubyitaho, ahubwo ndore uko Uwiteka avuze igitoro cy'umunsi wa none. Ndore ngiye gukora ikintu gishya. Hari ikintu gishya Imana ikoze ku buzima bwawe. Hari ikintu gishya Imana ishize mu biganza byawe. Hari ishimwe Imana ishize mu kanwa kawe, wowe utatekerezaga, wowe utibwiraga. Niyo mpamvu Imana ibaje kubwira ngo, niyo mpamvu uzitegereza Yesu ngo ageze ku kidendezi. Hari umuntu wari umaze imyaka 38 ngo ahageze, yaramubaje ngo mbese urashaka gukira? Aho kugira musubize ngo ndashaka gukira, we yaramubwiye, yatangiye kumubwira amateka ye. Haramubwira ati burya mvuka aha, ati burya nageze aha maze imyaka 38, ati marayika ryaza. Ugasanga aho kugira asubize ikibazo bamubajije, agiye kuzana ibya kera. Nagira rero ngo utangarize nkurikiranye, ntabwo Imana irimo irakubaza ibya kera, irabizi ko wabinyuzemo, hari n'ibyashatse kunyuramo. Wivuga ngo ese igihe yabivugiye yivuze 2018 tugeze 2021, yambwiye umugabo, yambwiye akazi, yambwiye ko uyu mugabo azakizwa cyangwa se uruzakizwa, yambwiye ko nzabyara.
ivuganye nawe ngo hejuru ibyo byose ibyatera nimubyibuke nibyashize mwe kubyitaho lala monebo ahubwo akira ubuhanuzi bwa Uwiteka aravuze ngo ndore ngiye gukora ikintu gishya. Hari ikintu gishya Imana ikoze ku buzima bwawe. Hari ishimwe Imana iguhaye mu kanwa kawe. Kandi ritunguye ubuzima bwawe, ritunguye umuryango wawe, ritunguye abanzi bawe, ritunguye inshuti zawe. Uwiteka aravuze ngo ndore ngiye gukora ikintu gishya, ngo kandi ko kigiye kwaduka, mbese nimuzakimenya. Icyambere Uwiteka aravuze ngo Imana ishimwe cyane, Imana y'icyubahiro, aravuze ngo nzaharura inzira mu butayu. Bisobanurwa ngo ubutayu waruhagazemo, bisobanurwa ngo ubutayu warurimo, wabonaga inzira zifunze, wabonaga na butabazi, wicara ukicara ukitekerezaho, ukabona n'ejo hawe hazaza, nta mubona na future na terambere. Ahubwo Satani arakwereka ko ugiye gupfa cyangwa se ugiye kumara no guseba. No, Uwiteka aravuze ngo ndore maruye inzira mu butayu. Bisobanurwa ngo ahatari inzira Uwiteka ashize inzira, ahatari ubutabazi Uwiteka ashize ubutabazi. Hamwe wabonaga ugiye kumara ntabwo ukimwaye, hamwe wabonaga ko ugiye guseba ntabwo ugisebye, hamwe ubona ko mukazi wagiye kwirukana ntabwo wari bukwirukane, urafite amakuru ko bagiye kwirukana, mu bo bazirukana ntabwo urimo, mu bo bazagabanya ntabwo urimo. Wabonaga ko iyo nzu yawe bagiye kuyiteza cyamunara, wabonaga ko iyo bizinesi yawe igiye guhomba, wabonaga ko uyu mwaka urangiye udashatse cyangwa se utabyaye. Uwiteka aravuze ngo la bonne est rigole, nembesheje inzira mu butayu. Icya kabiri ngo ka nzaharura inzira mu butayu. Icya kabiri ngo nzatembesha imigezi hehe mu kidaturwa, kugira ngo nuhire ubwoko bwanjye natoranije. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi wa none rero Imana hari ikintu gishya Imana ikoze ku buzima bwawe. Niwongere kwiheba, niwongere kwiganyira, ahabwe kondisi Imana iguhaye. Ibyakera ntubyibuke, ibyashize we kubyitaho. Bisobanurwa ngo buhanuzi wahanuriwe ibyo wumvishe we kubyitaho. Ahubwo Uwiteka uyu munsi wa none hari ikela bonesi regone. Imana ushimwe cyane. Nukuri, nukuri kw'ijambo. Hari ikintu gishya Imana ishize mu kanwa ka, hari ikintu gishya Imana ishize mu rugo rwa, hari ikintu gishya Imana ikuremeye mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ishimwe mu kanwa, kuko Imana itembesheje la lamone, itembesheje imigezi mu kidaturwa, kandi Imana iharuye inzira mu butayu. Ubwoba nigushire, komera, hari Imana iguha ishimwe mu kanwa ka. Dusengeye muri sengesho mu izina rya Yesu. Mwibutsa ko dufite amasengesho uyu munsi wa no kwa gatanu atangira saa moya za nimugoroba, nuze gucikwa nimugoroba online kuri YouTube. Ariko Imana iravuze ngo hari ikintu gishya ikuremeye, wakira ishimwe mu kanwa kawe. Reka dusengeye muri sengesho. Mana Isaka, Mana Abrahamu, Imana wo kwizerwa, Imana idaheruka, turagushimye ko mwami utubwiye ngo ibyakera twe kubyibuka n'ibyashize twe kubyitaho. Bisobanurwa ngo hari ikintu gishya uturemeye. Sengeye buri wese mwami urimo kumvira ijambo, urakoze kumureme ikintu gishya, urakoze kumuhaye ishimwe mu kanwa ke, urakoze ko la monefu uje kumutabara, ukamwibagizwa, ukamwibagiza imiruho n'imihati yahuye nabyo mu byashize mwami. Shira ishimwe mu kanwa kawe wese mwami uzumvira ijambo, kandi iki kintu gishya mwami gisore uyu munsi wa none, gisore mbere y'ukwezi kwa gatatu kurangira mwami, kugira ngo tuvuge gukomera kwawe. Turagushimye ko twumvishije kandi uje kubikora, ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikomeze kubana nawe. Wibuke gukora subscribe cyangwa se abone, ndetse unasharinge kugira ngo banumve isengesho ry'umunsi. Ibyakera kubyibuka kandi we kugira iki, we kubyitaho. Hari igishya Imana iremye ku buzima bwawe. Mbifurije umunsi mwiza ku wa gatanu. Imana ikugende imbere kandi iringanize ibitaringaniye. Mwari kumwe na Prophet Rubatubakunda. Bye bye.